ndagusuhuje nanone kandi ngo hari ikaze Business Preside niko nitwe ese niba uzi umuziki nyarwanda ntekereza kutabura kuzi Christopher Muneza numuhanzi nyarwanda wakoze hit nyinshi ku ndirimbo nyinshi cyane turazikunda #Hashtag ni indirimbo ya Christopher Muneza indirimbo nshyashya igiye gusohoka nkuko bisanzwe umunsi ku munsi urabizi preminga indirimbo z'abahanzi hano nyita Business Preside nibaza niba waba utazi Christopher Muneza bikancanga ariko niba umuzi umva menya ibaza nujya ku mbuga ziwe ku YouTube channel ye urasanga heruka indirimbo yitwa Nibido maze amezi atandatu Christopher Muneza hashize umwaka asohoye indirimbo yitwa Mikasa hashize imyaka itanu asohoye indirimbo ashyize hanze lyrics y'indirimbo Ijuru Rito hashize imyaka ibiri akoze indirimbo yitwa Brief indirimbo ye iri ku YouTube yarebwe cyane kurusha izindi yarebwe na miliyoni 3,400,000 yitwa Mikasa imaze umwaka afite indi imaze amezi atandatu yarebwe na miliyoni 3,100,000 bayita Nibido ndagushimiye umunsi ku munsi uradukurikira uyu munsi nkuzaniye indirimbo yitwa #Hashtag ni indirimbo ya Christopher Muneza ifite amashusho meza aho umukobwa yambaye umwenda w'icyatsi kibisi umwenda w'umuhondo umwenda w'umutuku ndetse n'akabinda k'umweru Christopher mu bisanzwe nk'uko asanzwe abikora akwambariye umwenda n'agakote keza k'umweru nshimira umunsi ku munsi kudahema kudukurikira wishimira ko tubana umunsi ku munsi hano always kanda subscribe making sure kwa kanda subscribe kujya jambo ry'umutuku hanyuma ukoreshe tuze tubana umunsi ku munsi Binex Preside niko nitwa iyi ni BME Empire kufatanye namwe tuzagera kure kandi tuzageraho dukeneye kugera ndagushimiye wakoze cyane turacyari kumwe.